kuryumva kandi nababwiye pe ndeke mbabwire ndazi abantu bari pate ya keke hari umuntu uri kundeba nyamiza amaritiro mu bisanzwe ntabwo njya ndya amandazi ariko aya ni sawa rwose wanjye nawe ukabyumva turabashukuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nizere ko muguwe neza nizere ko Imana ikomeje kubarinda kandi ni ukuri nizere ko mukomeje kunogerwa n'ibiganiro byo guteka hano kuri Mama Sharirene. Uyu munsi rero nk'uko muri kubibona iyo twambaye gutya tuba turi mu gikoni mwabonye ko turi mu gikoni muri ya gahunda twiyemeje yo kujya tubereka uko dutegura kugira ngo namwe iwanyu mu rugo mujye mutegura hanyuma n'ubundi mukomeje kutubwira yuko mukomeje kuryoherwa hanyuma ababigerageza n'ababikora bikababera byiza natwe rero iyo mwatubwiye ngo mwarabikoze turishima cyane. Ubwo rero n'ubundi ntabwo ndi njyenyine nababwiye yuko nzajya mbatumirira abantu bakorera ahantu mu mahoteli ahantu bafite ibindi bintu byiza kugira ngo turusheho gukomeza kubimenya. N'ubundi rero tubafitiye umushyitsi ariko rero usigara umusango none turakwakiriye kuri Mama Sharirene. murakoze cyane Gasuhuza abakunzi ba Mama Sharirene. Ijwi Luis Nyirama Rwanda nagarutse kuri YouTube channel yanyu Mama Sharirene tujye kwigisha ukuntu dukora amandazi ariko ari muri pate ya keke irindazi inyuma imbere harimo iki keke Yego. Let's go. Sawa. Bon hano dufite orange dufite lemon dufite Bitubwire neza. dufite ironji ry'umuhondo Yego. dufite ni n'urwo rurimi ujya urukoresha harimo abarwumva ariko namenye ko turi kwitwa n'abanyarwanda. Dufite ironji ry'umuhondo dufite indimu. Yego. Dufite secret vanilla kano karungo bakita secret vanilla. Yego. Dufite chapamandazi no turukoreshe umusemburo tukoresha chapamandazi gusa. Yego. Dufite ifarini dufite umunyu dufite isukari dufite n'amagi. Yego. Tugiye gukoresha bino bintu n'iki kindi n'amazi byonyine n'amata naki tazakugora. Turatangira ku kiro mbere na mbere tuhera ku isukari ndadaha kamwe ndahe tubiri. Hano harukiramo amagi 8. Tumena gutya dushyiramo amagi 8. Ariko buriya si byiza ko banamenya ngo tugiye gukora amagi ifarini ingana ni turashiramo ikiro ni ibiro bibiri turagabanyamo kabiri hanyuma amagi tushyiremo 8. Nyuma y'amagi 8 gushyiramo secret vanilla. Yego. Amagi 8 yageze. Ngahagije. Gashyiramo tungahe? Hano shyiramo utunuzo 4. Yego. Ubwo ni mu kiro kimwe cy'ifarini. Yego. Noneho ndakurikizaho kirero yo kurikizaho orange. Yego. Orange turayirapa. Urabona hano ntabwo nkoresha ahangaha nakoresha hano. Yego. turahagije. Ese baratubonye. Wabereka neza ko icyo iyo ntuza yigarura. Turahagije. Iyi ni orange ni ishishwa ry'indimu. Iyi ni inyuma igishishwa. Igishishwa cya orange. Ndadushyiramo hano. Ariko bibutse byo manza mukarabe mwe musa neza nyaboneka. Nindangiza ndaritonora gutya. Ironji. Ako ironji ry'umuhondo. Noneho tugiye gushyiramo umutobe wabyo. Ni ugufata ironji gutya ukahita urikamura. Ufite bayita sueza. Ufite sueza niyo ushyiramo. Ariko nta sueza kandi nta mpamvu biba mu mahoteli cyangwa mu
mu alimentation akomeye iwawe mu rugo ntabwo wagura suiza ibiro 50 se wagura n'iki kandi birakora ubwo nta niyo narinze ko ushyiramo ugakanda umutobe ukakivamo wose urakanda iyo bikajya ukwabyo n'umutobe ukajya ukwawo iki ngiki cyo ni ukugita turakurikizaho indimu yo ntabwo dushyiramo umutobe wayo turashyiramo udushishwa twayo ibi ngibi byongera ikirere byongera iyi ngiyi yongera umuhumuro kandi ukakongera uburame aya mandazi ashobora kuba yamara iminsi 7 cyangwa iminsi 8 utu turahagije noneho ibi ngibi iyo tubikoze gutya tuba dutegerejeho umunota umwe cyangwa iminota 2 kugira ngo tuze kuvanga ariko kugira ngo twihutishe igihe cyacu nawe wabikora reka tuba dukora ibindi tujye gushyira ku ipanu ku mavuta abashya tugaruke hano bigende neza turacanga gaze n'ubundi dushyiraho amavuta tukongera andi makeya noneho mu gihe aya mavuta ari gushya wa munota washize niwo warenga nta kibazo tujye gukora ibindi nabyo hariya ni ukuvuga ngo iyo tumaze gukora biriya tujye gushyiramo umusemburo ariko atari pakimaye abantu benshi bavuze umusemburo bumva pakimaye cyangwa angeli iba yita capa mandazi cyangwa se kensafi biba byanditseho ni ukuvuga ngo kambereke ako ndi bukoreshe mwe mukareba ni ukuvuga ngo ushyiramo capa mandazi iyi ngiyi ituma amandazi abyimba cyangwa azamukamo yorohamo ni ukuvuga ngo ufata capa mandazi mu kiro cy'ifarini iyo ushyizemo nisigaje ukumva ko yuzuye kandi ukagira amagarama 80 ufite umunzani wapima ushyiramo 40 ugashyira 40 ugashyiramo hano kimwe cya kabiri kuko twakarabye noneho ntabwo turi buze gukoresha ngo fuwe cyangwa umutozo nuko muhita turakoresha intoki twakarabye neza bigende neza amazi rero ni kano karahure cyangwa akarahure gake ubundi akarahure kave niba mukazi ni gukoresha kano birangana ndakuzuza ndekera aho ngaho ninayiza mvange sasa nshyiremo intoki mvange kugira ngo amagi nashyizemo umusemburo isukari bize guhura noneho ndahita nshyiramo umunyu dufite kano kantu twebwe ndagera gutya wenda no wagira gutya rimwe ukagera gutya kabiri umunyu wagezemo buriya uhagije ntabwo ari mwinshi kugira ngo kabe kumvikanamo atari isukari gusa noneho mvange urabona ko uko ngenda mvanga bigenda bizamuka bisa nk'ibizana urufuro ntabwo iba ukiyumvamo hasi ari utuye ese nta kindi kintu umuntu yakoresha kitari intoki oya amandazi tugiye gukora ni amandazi ameze nka pate yego ya keke ikindi hari ikintu abantu bakora ku makosa abantu bumva ngo ibintu ngo gukoresha intoki ufata ukarisha ibiryo bikajya mu kanwa iyo umuntu ari kurya akoreshaga intoki zikarabye neza n'isabune n'amazi ziba zifite isuku hari ibintu bikoreshwa wenda nka juice kuko ntabwo biri mu mavuta salade ntabwo biri mu mavuta mayoneze ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ibyo gushyira mu mavuta gukoresha nta kibazo urumva tugiye kubikora dushyire mu mavuta oya n'intoki ariko ntibakumve intoki mbi n'izitakoze none ngiye ngura no koresha ibicye kubira urabona ko cyabaye nk'igikoma gutya noneho kugira ngo ko isukari yakoze ushobora no kugira gutya ugafata kino kiganza ugakoza hano ukarigata ukumva kuko harimo indimu nta kintu byagutwara noneho rero tugiye gushyiramo ifarini nayo urayifata gutya urayifata gutya mu kiganza ukabyumva udafite umunzani usukamo uvanga nawe ushyiramo iyo ushyizemo n'isigaye ukumva ko biza kungana divisé par 2
icyo ntabyo nzi ugabanyamo kabiri ibyo birananiye mu Faransa nanjye mbonye umuntu ndusha igifaransa rwose divisé par deux divisé par deux ugabanyamo kabiri nimba mbyisha ariko hari gushe muri komenti muhatwika harashya ariko ntabwo kimwe cya kabiri kiragera ntabwo ndarangiza hari gushya harashya komeza kuvanga ugenda uvanga aya niyo amandazi yo kwa Nyirangarama ahangaha niyo yego aka noneho ngewe ni innovation yego rero birarenze innovation Abanyarwanda se bashyiramo oranje sicyo bo tubita kabiri bura cyabaye katuvange iyi ngiyi amasheri urabona ko amandazi yacu yanoze noneho ubwo amavuta yanahiye ugende kubiteka hanyuma rero mwabibonye ubu ngubu tugiye guteka mwabibonye uko bikurikirana karibu rero uvuga ngo ndatereka hano amazi yahiye ari amazi amavuta ko nangiye kuvugishwa hanyuma gushyira muri uvuga ngo ndafata pate gutya mu ntoki uri kubibona ko ese niyo pate bayita pate urabona ko iri kureduka noneho ndajya reka mbibanze mberekeye hano nta kindi kintu bakoresha n'intoki aha n'intoki niyo ndagira gutya cishe pate mo hano hagati y'igikumwe n'uru rutoki rw'imbere gutya yewe twagiye ku mavuta muri sasa nanjye ko mbishobora yego baho gushyiramo shyiramo kariya nkiremo kandi gutya irindazi n'urirya yewe ntabwo njyaga nirya amandazi ariko nanjye aha ngaha ndayarya noneho kugira ngo mabasheri kamwe uburemere bw'irindazi yo ndashaka kureba ukuntu unyuza mu ntuza fata pate gutya fata mu kiganza gutya yesu ko numva bivuze noneho urabumba urasa nk'umba hano urekuramo hagati gutya nabanza bikorere mu ndobo bikorere aho ngaho ngwino rekura gake cyane rekura ko yewe nta bindi n'ibiriya ariko yewe abo ibi bintu noneho reba ukuntu ibintu uri kubibona amandazi agenda yihindura urabona ko ari kwihindura hari abandi gukoraho bikuriye arihindura buriya araza kwihindura ubibona ndaza gukozamo ariko mbishatse nanareka akarinda ashya yihindura hata mwayibonye ayobye ko amasharene yayizanye amubabaje nawe menya yararushye bashyiramo ingufu wagira ngo yararushetse gusa ariko ntabwo ngirushya ubu hasi izo nyitendo kijya hasi wari urushya ariko nari ndushya ariko mbese ubwo ibi n'ibisigisigi biracyandiho ubu ngubu uraremerewe biracyakuyeho nyine mwizina ubu si ibi bintu nabifatira tuse biranje iyo ushaka ko bikuva hose ujya gukaraba urakaraba ukaba ariko birangije mpamvu uguma hafi umutima ku kazi yewe ga mwabantu umutima ku ariko kazi reba ukuntu biri kubyimba njyewe ibyo nakoze rwose birigaragaza harakwakoze gato cyane rero ni ukwiga none kandi ntabwo tubimenya umunsi umwe amabuye merita utageze ibi ngibi nta kundi ni ukurikiramo n'intoki cyane rwose ngandi bakoresha intoki cyangwa ariko n'andi bakoresha iki ariko ntabwo ari aya ngaya abajya kumera nk'aya ngaya ariko yoroshemo gake cyane kuri aya nawe turagenda tuyakora bitewe n'uko bazabyakira ibi bintu ni sawa babyakira rega neza natwe tuzajya tubyakira neza rega ibi ngibi natwe tuzajya twifata neza n'inshuti n'abadusuye ariko abakiriya nibo ba mbere abantu bavuga kuri YouTube nibo tuba turi gukorera cyane kurenza uko twakwikorera n'ubundi twe tuba dusanzwe tubizi abo tuba tubasangiza ubumenyi yego cyangwa bongere ku byo bazi cyane ubundi umugore uzumva yatahuye n'umugabo kubera yuko atamutekera neza ntuzamugirire umufu nibyo aho kugira ngo bajye kureba intuza z'ubujajwa bagiye baza kureba ibifite umumaro nk'ibi
amandazi yacu yahiye none amashuri rero ushaka kuguhaho ukajya ukumva ukamenya ko umushakira ikinini ese urampa agace ni ukuryumva kandi ntabwo aryoshye pe ndeke mbabwire nongere some si umucurure amandazi abanza muri pate ya keke hari umuntu uri kundeba nyamiza amaritiro umva ko niba nayarebe nibeza araryoshye juice ni Rwanda ibintu biraryoshye kandi bimeze neza ikoranabuhanga ririho ariko bazakore hahandi uhita wohereza hano ugahita usangira n'inshuti zawe mwihangane rero nabumviye rwose araryoshye ntabwo ndi mu bisanzwe ntabwo njya ndya amandazi ariko aya ni sawa rwose hanyuma rero Imana ni guha umugisha tugusabira umugisha mwinshi ku Mana kubwo kwitanga ukaza kutwereka uburyo bumwe cyangwa ubundi bwo kugira amafunguro dutegura nizere ko n'ubutaha tugutumira uzaza ongera utwibutse yacano yawe kugira ngo bayikurikirane yitwa Rwanda rimwe yigisha guteka n'ibindi bijyanye n'imirire bigenda kuri subscribe ariko se nta bindi ukora umuntu ukeneye ufite ibirori guteka mbamari mugeraho muri make urumva ukora n'ibindi biraka bijyanye no guteka gutegura amajuisi amasarade kuvanga amakokiteri n'inzoga ariko inzoga we naraziretse ejo naraziretse rwose mu izina rya Yesu uzazibiwe ndabyibutse ibyo zari zinjye ndazireka hanyuma rero mufashe no gukora subscribe hano kuri inyandiko ndi kuyibagirwa amashirene uyiwanyu iwacu ni Rwanda rimwe Rwanda rimwe ariko amazina ararwaye umva mugende tuzanashyiraho link y'iwanyu hanyuma uzahite ukora subscribe turabakunda ni ukuri abakomeje gukurikirana ibiganiro byo gutegura hanyuma tubafitiye n'ibindi byinshi ubu turashaka no kuzabigisha ukuntu ushobora gusasa uburiri bwawe dushobora kuzabigisha ukuntu umuntu ugomba gutegura ameza ibintu bitandukanye mbese tuzabigisha ubundi buryo uzabwongereho n'ubwo iwanyu bwaho dukoresha Imana nibaha umugisha turabakunda